Aba diaspora twaragowe kabisa, ijoro ryose turara tugenda. Arabyibonera namwe amasaha akuze y'ijoro, twibereye mu mihanda nitwe dukora patrol. Amarondo tuba twayaraye kabisa, umutekano tuba twawicungiye. Hello guys, gitondo cyiza kuba kiryamye, kubabyutse namwe nizere ko mumeze neza. Uko mubibona ni 9:45. Mfashe iyi video hagati mu muhanda, ariko nari maze hafi iminota 20 hafi n'indi ndi mu muhanda. Ndavuga nti mfata aka video tugende tuganira, mbabwira ubuzima bw'ahangaha muri Amerika. Ni kenshi usanga ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati aba diaspora babayeho nabi, bagira depression. Ikibazo uti ariko koko ibi bintu ni ukuri? So ndashaka kugira ngo dutembere, ngende mbabwira ubuzima tubayemo hano muri Amerika. Hari abantu bari muri Europe, ndakeka ubuzima twese tubuhurije ahantu hamwe. Yes, muri Amerika rero uko ariho ntuye, ahitwa muri Caroline du Nord. Ni ahantu hari navuga yuko hameze nk'i Rwanda, twituriye mu biti, muragenda mubibona hirya no hino. Hari imvura, usanga hari imvura, hari snow itari nyinshi cyane, ariko nyine ubuzima bwa hano akenshi ngiye mbugereranya n'iwacu, ko usanga buri similar somehow. Yeah, 9 z'ijoro rero murabibona uburyo umuhanda ubukeye, nta muntu n'umwe uba uhari. Akenshi abenshi bakora ku manywa. So muri Amerika tugira ikintu twita amashift, ni ukuvuga yuko abantu batoranya bitewe n'uburyo babayeho mu buzima, bagatoranya akazi. Ni ukuvuga yuko hari umuntu ushobora gukora saa 12 za mu gitondo akageza saa 6, undi agatangira saa 6 akageza nibura après midi, cyangwa se ibintu byo nko mu masaa 10, n'undi agahera aho ngaho. So biterwa na kampani amasaha batanga yayo, kuko usanga yuko hari abantu bafite za business donc zihoraho 24 hours. Ni ukuvuga yuko rero bagenda bafata ibyiciro bitandukanye by'abakozi. Aho nkorera rero ngewe, ni ukuvuga yuko kampani nkorera ikora amasaha 28 nta munota n'umwe ihagarara. So ubu rero mvuye mu kazi ndatashye. Wakwibaza uti Natasha kubera ko ukora mu kazi, kubera ko ukora nijoro? Ni ibintu bisanzwe hano. Abadamu, abakobwa, abagabo, abasore, twese tugira twese tugira izo shift. Ni ukuvuga yuko bitewe n'uburyo mbayeho, birashoboka ko ndi bize kubera yuko ndi mu shuri, nkiga mu gitondo saa 2 za mu gitondo, nkaba ndi muri class, bikatuma rero yuko nkora nijoro. Niyo mpamvu usanga ari umukobwa, ari umusore, ari umudamu, ari umugabo, bitewe n'ubuzima ubayeho hano muri Amerika ndetse n'ahandi. Niyo mpamvu ukora akazi nk'ako ngako. Akazi ka hano gusa si uko ukora mu gitondo ngo ugeze nimugoroba. So birumvikana ko dukora 24 hours bitewe na kampani ukorera. Birashoboka yuko mfite abana. Kuba ufite abana akenshi hari uburyo uganira n'umutware wawe cyangwa se n'umudamu wawe, mugakora switch y'amashift kugira ngo muri uburyo mwafata abana mukabarera neza, mutabatwaye mu madekeya. Rimwe umugabo akajya gukora ku manywa cyangwa se akajya gukora nijoro, umudamu agakora ku
manywa cyangwa n'agakora nijoro cyangwa se mukagenda musimburanwa. Ibyo byose biterwa n'uburyo mwiyorganije mu rugo iwanyu. Ubuzima bwa hano ntabwo buba bworoshye habe na gatoya, bitewe akenshi n'ibyo bintu nagiye nsubiramo, akazi cyangwa se ishuri, abana. Donc ibyo byose ugomba kubibalansa kugira ngo urebe uburyo wabaho mu buzima bwa hano muri Amerika. Yes, abantu benshi usanga bagenda bagaruka bati tugira depression, mbese twarashize, usanga yuko mbese ngo nta buzima bwiza tugira. Guys, ibyo no kubeshya kabisa. Abantu benshi mbona babisubiraho, ugasanga badusebya ngo twarapfuye, twarashize muri Amerika, usanga ngo tubayeho mu buzima bwacu twenyine, twarihebye. Ibyo byose ni ibibeshyo. Bavuga ngo sinzi umugani baca mu Kinyarwanda, kubera yuko utahaba ntabwo wavuga ibintu utabona. Ubuzima bwa hano ni bwiza, hari opportunity y'akazi, hari opportunity y'ishuri, hari opportunity y'ibintu byinshi cyane. Yego, bitavuze yuko abantu batabayeho maybe bibanaho rimwe na rimwe, yego bibaho, ariko nabyo bitewe na culture ya hano. Si ukuvuga yuko ari umunyarwanda gusa cyangwa se ari umukongomani cyangwa se ari umurundi ubayeho wenyine, no, biterwa n'uburyo iki gihugu kiri organize. Ni ukuvuga yuko ushobora kugenda ugasanga n'umunyamerika atazi neza n'umuntu utuye maybe ku nzu ya gatatu y'aho atuye. Ibi akenshi usanga biterwa n'uko barezwe. Akenshi ubuzima bwa hano muri Amerika usanga ntushobora gusiga umwana hanze, niwe ntushobora gusiga ntushobora kugenda wowe wenyine, niyo waba uri umuntu mukuru sometime uri wenyine ngo saa 9 z'ijoro, saa 10 nijoro uri kugenda n'amaguru. Hano usanga hari abantu nabo batameze neza, sometime ushobora kuba wakwihina hanze ukagendera icyarimwe. So ibyo rero ntekereza yuko ariyo mpamvu usanga buri muntu wese ari nyamwigendaho, ashaka kugira ngo ubuzima bwe abwiyaguye, kuko ntawe ushaka kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi bumve ko yaciyeho. So cyangwa umwana umusige hanze ugaruke usange bamutwaye. Icyo nicyo kintu ngiye ntekereza gituma abantu akenshi bigumana cyangwa se bagendana mu bantu bazi neza yuko babisanzuyeho. So nkaho ntuye ngewe nkubwije ukuri, abantu nzi donc ni inzu dukurikirana n'iyindi dukurikirana, nkaba ndi hagati yayo. Ariko umbajije nk'umuntu uri hirya ku nzu nk'iya gatanu, ntabwo namumenya, kubera yuko bya bindi nakubwiye, ugiye buryasazi azirya ari mbisi. So niyo culture nasanze hano, bitavuze yuko twibana kubera yuko ari irungu, kubera yuko twabuze abo tuvugana nabo, kubera yuko udafite inshuti. Akenshi buri muntu wese aba ari busy cyane, bitewe n'akazi n'amashuri, bitewe n'ubuzima ubayemo gushakisha. Hari amabizi menshi cyane umuntu aba agomba kwishyura buri kwezi. Guys, hari igihe wicara ukibaza uti mana yanjye, noneho ndishyura umuriro ko banciye amadolari 500 600, dore inzu bari kunyishyuza 2,000 by'amadolari cyangwa se 800, sadepa naho utuye. So ibyo byose ugasanga bitumye wicara akenshi uri wenyine utekereza uburyo icyo wakora kugira ngo urebe yuko hari icyo wakwigezaho ejo hazaza. So si stress gusa, yego nkuko babivuga ngo twarashize stress too much, ariko siko ibintu bimeze kabisa. Abantu baba hanze natwe dufite ubuzima, hari igihe duhura, dufite community nyinshi z'Abanyarwanda, dufite community z'Abanyafurika, dufite insengero z'Abanyafurika. So ibintu mwumva kenshi kuri internet bavuga yuko tubayeho nabi, siko biri. Ababa hanze tubayeho neza kandi tunabishimira naho tubaye.
niyo tuje iwacu usanga ko twisanzuye kandi tuba tumeze neza. So guys, ni ibyo ngibyo gusa nshaka kugira ngo mbereke yuko muri makeya ubuzima bwa hano muri Amerika atari ibyo ngibyo gusa, kuko mukajya mutega gusa amatwi mwumva ngo tubayeho nabi. Vraiment tubayeho neza kandi Imana iraturinda amanywa na nijoro. Icyo nakongeraho ahangaha, sinanze yuko habaho uburwayi bwo mu mutwe. Hari abantu bagera hano muri iki gihugu baturutse mu bihugu byo hanze, akenshi ugasanga yuko ubuzima bwa hano bubananiye, ugasanga yuko gukora birabananiye, ugasanga yuko maybe discipline, niba winjiye muri iki gihugu ukarwana ukagira amanyanga ukora, akenshi bigukoraho. Niyo mpamvu ugomba kwitwararika kenshi gashobotse, kuko iyo utabigenjeje uko nguko hari igihe uhura n'ibibazo byinshi, ukabura ku kazi, niho hatangira za depression, kuko nturabona uburyo ujya gukora, nturabona uburyo utunga umuryango. Abenshi ugasanga ubuzima bwabo burangiye bisanze nko ku mihanda. So ndakeka ibyo nabyo navuga yuko bibaho. Aba diaspora twaragowe kabisa, ijoro ryose turara tugenda. Abyibonera nawe amasaha akuze y'ijoro, twibereye mu mihanda nitwe dukora patrouille. Amarondo tuba twayaraye kabisa, umutekano tuba twawicungiye. Urabibona bavuga yuko tubayeho nabi cyane, dufite za depression, ibintu byinshi. Atari impamvu ni iyi ngiyi, gusa wowe waba uryamye aya masaha, ibitotsi nabibuze. Urusengero ruri hano, ubundi haba hibereye abapolisi, ariko sinzi aho bari kano kanya. Banza naho irondo bari dusigiye. Tugenda gake gake, kuko ibisimba kano kanya biba birimo biragenda. Sinzi impamvu ki ntari no kubibona mu muhanda kano kanya ngo bibereke. I hope ndaza kubibona quelque part. High beam ndebe yuko ndabibona. Igisimba kiri hano. Guys, ubuzima bwo mu mahanga ni bwiza ariko buragoye, harimo ubwitange bwinshi cyane, harimo sacrifice nyinshi cyane. Sometime abantu nuko batabyumva, ariko ntabwo biba byoroshye pe. Ariko bitavuze yuko tudafite ubuzima bwiza, bitavuze yuko dore urabibonye bya bisimba nababyiraga. Narengi kandagiye, yiza amahirwe kabisa. Ubuzima bwo muri Amerika mu ijoro, uburyo abadamu n'abagabo bakora amanywa na nijoro, shift z'ijoro nuko nguko ziba zimeze. Niba ushaka ko nakwereka ikindi kintu, wagisiga muri comment aho ngaho, haza kukwereka
cyangwa se kubikuganiriza. So nkaba ngeze mu rugo rero, saa ngapi? Saa 10. Bye bye.